Ni abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare mu kagari ka Cyabayaga bakomeje gutabariza umuturage witwa Bayingana Irene wahohotewe ngo n'abakire bo muri aka gace nk'uko aba baturage basobanura iby'iki kibazo cyo kugira ngo uyu Bayingana ashobore kuba yahohoterwa. Noneho hari umuntu wamamaye kuri telefone bita Yoramu ashaka umusaza warariraga hano w'umunyerondo amushaka ngo bavugane. Noneho mbavuye mu rugo kuko mu rugo ni hano mba ndazamutse, nimara kuzamuka nyagera nsanga umusaza ari hariya ku kagari. Noneho muha telefone nkivugisha Yoramu ari kugushaka. Ubwo baravugana, bakimara kuvugana uyu mwana yari ari hariya mu kagari. Noneho ubwo uyu mudugudu baraje akimara kuzata abantu baraho ntibasohoke, baba barasohotse. Bagisohoka uyu mwana yakuba namubona gucumbagira ni Rukundo ntiwabaye iki, kuko tumuzi ku izina rya Rukundo amazina ye asanzwe hari abantu wayabaza ntibayakubwire. Ni Rukundo wabaye iki? Ati bahunze. Ntiwakubiswe nande? Ati nakubiswe na Silvio na Bosi. Abazamuye amanura gutya ipantaro ngiye kurema nsanga imibyirimbi ibintu by'amaraso byagize. Ni so abantu b'abagabo bakubita gutya mbabwiye mu mudugudu nguyu. Ntabwo ni mudugudu. Uyu mwana koko aba bagabo bamukote n'ubuntu uri kureba ni ngaho umurebe. Ati wasanga umwana yashize. Bashaka umwana yashize bakoze iki mudugudu? Yavuze ati rero ikiraba kizima ni ukurajya kuri rivu bakaguha igipapuro ukajya kwivuza ukajya gutanga ikirego cyawe, kuko uyu mwana bavugaga ko ibyo uyu mwana nta muntu ariba, nta n'uwo aratukana, nta n'umuntu urumva yarwanye nawe navuga uti wenda iyo umuntu ari umunyamahane kugerageza wenda nimba ari umunyamahane yatera n'amana ukuvuga uti umunyamahane, ariko uyu mwana nta hantu nawe arakosa, nta n'uwo bararwana we ngo ubone uti urwego runaka bararwanye, nangwa ngo batanga ripoti mu buyobozi ku mwana wenda yananiranye. Ibyo kugohoterwa kandi ndetse no kukwishinganisha bikomeza bisobanurwa na Bayingana, agasaba ko yakagombye guhabwa ubutabera n'inzego zijye zitandukanye kugira ngo ashobore kuba aba bamukubise bashobore kuba bakurikiranwa n'amategeko. Naje guhura n'akarengane ko guhohoterwa, nakohoterwa bikabije uburyo nababajwe umubiri wose, guhohoterwa n'abagabo b'abakire n'aho ngaho. Hari ku itariki 14 mvuye mu kazi bigera kuri 15. Aha hari akayira kanyuramo hagati, hari mu masaha yine z'umugoroba z'ijoro mvuye mu kazi. Ubwo hari akayira kanyura ku kagari wacu kazamuka kagaca mu masambu kagaca hagati y'amazu ahari abiri, kuko ni akayira gasanzwe buri wese arakanyura n'inyabagenzi. Igera hagati y'ayo mazu nsanga abagabo bicaye bari kunywa mu gikari cy'umwe muri bo, barampamagaza. Abagabo ndabitaho, nzimya radiyo nari ndi gucuranga telefoni ndabitaho. Nkibageraho abagabo ati kuramo inkweto wicari hariya. Nababwiye nyiri umwe abagabo mbi, ni abagabo mbi, nta mwinyicaza nta cyaha nakoze. Nababwiye nise ko muri kunkuramo inkweto mugiye kumfungira aha ngaha. Ubwo umwe muri bo bankubise urushyi. Ankubise urushyi ndataka, namwe ni se wa mugabo uri kumuhora iki? Bwirijora mukatubwira ngo ni se ko namwe mbona mwicaye muri kunywa mutari mwajyama kandi abantu bose bari kugenda murampora iki? Ubwo abatumye umuhungu aragenda azana inkoni, ankubita iya mbere, iya kabiri nyifashe, mugenzi we nawe yinjira mu nzu azana inkwi. Ubwo abaturutse inyuma ankubise iyo mu mugongo. Ubwo iyo nari nafashe mba ndayireho, umwe akajya kubita mu ruhande rumwe n'undi rundi kugera aho nigaraguye mu by'induru. Ubwo abagabo nta kindi bakoze, baramfashe banjyana mu nzu. Umwe muri bo witwa Claude bamuhamagaye ari nko hafi mu birometero nka bibiri aho yari ari ku bigori, abayasanga bakinkubitana n'ubu ku buryo bankubise bikagera saa 8 z'ijoro bakinkubita. Ubwo Claude yazanye ipesi ubwo yankandaga runo rwaragwina. Ubwo ngubwo mvuze induru cyane, mugira induru cyane. Ubwo umwe muri bo bita Bosco atuma umuhungu we inuzi kiriya cyuma bacomeka ku muriro gishyushya amazi, arangije nicyo batangiye bankubitisha no ku kibuno hose hahindutse umukara. Ubwo ngubwo ni kubitasi kuvuga birananira. Korode nibwo yafataga ikambi bapimuza imifuka y'umurunga nk'uyu w'ihene niwe yanigishije hano mu ijosi. Ubwo nk'ubwo ko
uko twagumye tugwanira bankubitaga umuriro none imbaraga zigezeho rishize umugore wa Bosco ni wahamagaye umutekano atabagabo basinze nyamara bagiye kwicira umuntu ahangaha ni mu gihe kandi umuyobozi w'uyu mudugudu nawe akomeza ashimangira iby'uru rugomo rwakorewe uyu bayingana agasaba ko inzego zisumbuye zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira gashobore kuba yahabwa ubutabera ntarantuye kumva bamufashe uyibye ibyo byantuye cyane kuko ndi umunyamakuru w'umudugudu nkurikije n'uko nari muzi na nyuma yo bakimara kumufata nanjye nayikoze ubugororangingo nsanga yarahohotewe koko nkurikije ukuntu yari yakomeretse yari afite ibikomere mu mugongo muhogo navuze ngo ibi bintu uko byabaye ntabizi byagenze gute njyamo nkurura amakuru nsanga koko ari abakiri bari bamwibasiye niba ari ikindi bamushakaga sinari nkizi kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'inzego zigiye zitandukanye zishobora kuba zaho ubutabera uyu bayingana ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Remy Ngabo Nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare aba baturage biganje ngo bagore bacururizaga ku mihanda baravuga ko bari bagize amahirwe maze bubakirwa gasuko gaciriritse ko gucururiza mu ibirayi ndetse n'imboga cyakora ngo nyuma haje kuzamo ikintu gisa n'amacakubiri maze bacikamo ibice bibiri abafite ubushobozi bagukwabo bashinga koperative ndetse bajya no gukorera handi hanyuma ikindi gice gisigaye cy'abafite amikoro make babuze imigabane ishingiro yo kwinjira muri koperative basigaraho none ngo kuri ubu barimo kwirukanwa ngo basanga abandi kandi nta bushobozi bafite bwo kubona imigabane ishingiro yatuma binjira muri koperative dore ko ngo buri wese asabwa gutanga ibihumbi 100 by'umugabane ishingiro kandi ntaho bayakura Ebe twatangiye aka gasoko turi abantu bavuye mu muhanda twatunguwe no kumva ngo baragiye ngo nka koperative none nayo turavuga duti se none abatari muri koperative ntabwo bagomba kuza ese kwinjira muri koperative nk'umuntu utayirimo azajya atanga angahe baravuga ngo ni 100,000 ubwo rero turavuga duti 100,000 ntitwabibona turisigarira gute nicyo bagenzi banjye bakomeje bavuga ubu turi kwisuganya turi kwiyubaka n'umugabo no kujya muri koperative twaranarubuse twababwiza ukuri kandi icyo duharanira ni iterambere ryacu n'iterambere ry'iki gihugu aba baturage baravuga ko ibirimo gukorwa hashobora kuba hari abayobozi mu nzego z'ibanze babyihisha inyuma kubera inyungu zabo bwite kuko ngo bari gushyirwaho igitutu kidasanzwe kandi nta bushobozi bafite bwo kubona imigabane ishingiro isabwa yo kwinjira muri iyo koperative yashinzwe n'igice cy'abifite ibi bintu bya ngaha rero njye nabibonye ko ari nka politiki tubona ko wenda hari abayobozi bamwe muri bo baba bari mu iyo koperative bakaba bashaka kutujyana kugira ngo bongere inyungu zabo urugero ntanga ni nk'umukuru uhagarariye centre ahangaha PSF wa centre hano ku ngagi ari mu iyo koperative yitwa Rukundo n'umugore uwo njyanama nawe akorana nabo muri iyo koperative ubwo rero twe twavuga duti bashobora kuba bari kwitwaza ibyo bari byo kugira ngo twebwe batujyane ku ngufu aba baturage barasaba ko mu gihe batarabona ubushobozi bwo kubona imigabane ishingiro yo kwinjira muri iyo koperative yashinzwe bakoroherezwa bakaba bacururiza muri ako gasoko basanzwe bakoreramo hanyuma nabo bakazisuganya bakareba uko bazibumbira muri koperative ihwanye n'ubushobozi bwabo basaba nk'ubuvugizi noneho bakareba ukuntu batugenza bakadufasha tukaguma tukibumbira hano ngaha kugira natwe wenda mu minsi iri imbere tuzagere natwe kuri urwo rwego bariho mwadukorera ubuvugizi tukaguma hano amara kuguma hano tugakomeza tugakorera amatunda gwacu natwe tuzakazakora ku koperative yacu twebwe uko turi kumva byagenda turi kumva batureka tugakorera hano iyo koperative hano muri murenge ntabwo habwagamo koperative natwe turakora koperative tunasori ifuzo cyacu twe baturekiranga bakareka kutubongamira natwe turishyira hamwe mu minsi mike koperative natwe tuzaba twayigeze hari ukuntu wenda natwe turi kwisuganya mu minsi mike natwe turaba twabaye koperative twashatse kumenya imiterere y'iki kibazo maze ku murongo wa telefone duhamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve Bwanakweri Musa mu butumwa bugufi yaduhaye akaba yagize ati ndimo gukurikirana iki kibazo tugiye gukorana inama n'abacuruzi basigaye muri kariya gasoko ejo tuzabaha feedback mwakoze kwihangana nyuma y'ubu butumwa twahawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve hagati aho iyi nkuru tukazakomeza kuyikurikirana dutegereje umwanzuro ubuyobozi buzafata kuri iki kibazo dore ko bwatwijeje ko buzabitumenyesha
Aba bagore basigaye bacururiza mu gasoko kaho bita kungagi mu murenge wa Cyuve wa karere ka Musanze baranavuga ko nibirukanwa muri ako gasoko bubakiwe gahwanye n'ubushobozi bwabo kandi ngo nta bushobozi bwo kwishyura ingwano n'ishingiro isabwa kugira ngo nabo binjizwe muri koperative. Bamwe muri bo baravuga ko bishobora kubaviramo gusubira gucururiza ku mihanda kandi bari babonye ho gukorera hahwanye n'ubushobozi bwabo. Tuzaba tugiye mu ngo zacu ariko nitubona abana bikwicwa n'izara kubera nta bundi bushobozi tuzajya mu muhanda turebe uko twabizunguza ibirenzaje nirwa mbyikoreye ku mutwe nze mu rugo iwawe nkubwire nti wiriwe mfite ibirayi nuko ngiye kuzajya ndakora. Gaston Nirembere, BTN TV.